utibakunzi ba minisita joyinda amumeze mute nkuko dusanzwe tubagezeho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru tuyabagezeho ndetse tukaba tugiye kuyahera mu gace k'umujyi wa goma ahoubu ngubu ingabo za emu eh, makumyabiri na gatatu zabashije gukikira ndetse no kugota uyu mujyi ari n'yo mpamvu igisirikare cya faridece cyari gifite umugambi mubi wo kugira ngo babashe gutera ndetse no kugota uyu mujyi wa uh, goma ni mu gihe igisirikare cya faridese cyakomeje kugenda gihabwa amakuru bavuga ko iki gisirikare cya emu makumyabiri na gatatu cyabashijwe gufatwa ndetse bikaza kuba ngombwa ko igisirikare cya faridese gihita kibitangariza nyakubahwa perezida giseke ducirombo aho byaje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane bakunzi aya makuru tubagezaho ni amakuru yizewe nakubwiza ukuri nimba ushaka kora sabone wayikora cyangwa se sabusikarayibe layike sheya komenti utibajya gukanda kuri ka kazogera kugira ngo turebe ko tugendana gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere ndetse tunayakomereze aha ngaha mu mujyi ukomeye cyane ndetse hakaba harimo n'imisozi imwe n'imwe itandukanye uhereye nko muri za bwiza kicanga rucuro ndetse aha hose hakaba hari kugenda handikwa amateka atigeze abaho mu buzima bakunzi ni uko twiyemeje ko tuzajya tubagerezaho amakuru ku gihe ni uku nguku kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda bihindura isura imwe itigeze ibaho mu gihugu cya Congo. ni mu gihe perezida agizeho igiciro mbakomeje kugenda agaragaza amateka atigeze abaho mu buzima kuko ibi bintu bimaze kuba agaterera nzamba. tibakunze rero nk'uko twiyemeje ko tuzajya tubagerezaho amakuru ku gihe n'uko mwebwe nta kindi umusabwa usibye gukora ibyo twababwiye ndetse tugakomeza guhabwa sapote mu buryo bwiza cyane bwizewe reka tubashe kunyarukira ahangaha mu mujyi wa kinshaza aho perezida kisekedi ahafite inyubako zikomeye cyane ndetse n'ibikorwa nabimwe na bimwe bikomeye cyane ndetse bikaba biri kugenda bigaragaramo umutekano umukeya ni mu gihe igisirikare cya faridese gikomeje kugenda k'irwana ndetse gifatanyije n'igisirikare cy'abacacuru aho bakomeje kugenda bagaragaza amateka atigeze abaho ndetse kugeza izi nsaha bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane icuti bakunzi nk'uko rero twabyiyemeje ndetse tukabasha no gushyiramo ubwenge ndetse n'inyurabwenge tukabasha kubasesengurura amakuru meza cyane yizewe ndetse n'ikipe ngari y'itangazamakuru igizwe n'abanyamakuru batanu basanzwe bakora kuri misitar joyinda ndetse bakaba bakorera mu mpande zose z'isi ndetse aho baje kuvuga ko ubu baje gufata amakuru aturutse ku kinyamakuru refi ndetse bikaba byari bigiye kuba intambara ikomeye cyane ntitwavuga amakuru tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse bikaba biri guterwa n'igisirikare cya faride aho bari gufatanya n'ingabo za wazirendo wazirendo ikubitiwe ku musozi wa kicanga ubwo bashakaga kwiyemeza ndetse no kuvogera iki gisirikare cya emuventi turuwa ari nayo mpamvu kuri izi saha sorutane macenga akomeje kugenda akora amateka atigeze abaho mu buzima nti amakuru tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino y'uko byose biri guterwa n'impamvu runaka aho bamwe muri bo bagiye bashakisha impamvu nyamukuru bashaka kugira ngo bagere icyo bageraho muri ibi byose biri kugenda bigaragara ndetse bikanagaragazwa n'uko baje kuvuga ko igisirikare cya emuventi turuwa kigiye gukorerwa ubugambanyi ndetse bikaba bimaze kuvugwa ko perezida Gisekedi di hari aho yabarangiye bakagenda bakaba ariho bajya ndetse n'utwo duce n'iyo twaba utwabo nta kibazo byabatera mu gace ka rumangabo ahangaha ni ikigo cyahoze ari icya gisirikare cya faridese ndetse biza kuba ngombwa ko ee mu makumyabiri na gatatu ibasha kuhigarurira aho bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane igisirikare cya faridese kikaba gitangiye kugenda cyicuza mu buryo butandukanye no mu nzira zitandukanye ntitwabagezaho amakuru twibagirwe ibiri kugenda bibera i mahanga cyangwa se mu mpande zose z'isi aho ubungubu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane bamwe muri bo bakaba baratangiye kujya bakora rogirite ntitwavuga amakuru tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino aho abanyamakuru benshi cyane bari gutabwa muri yombi ndetse bakabasha kuba babashyira muri risike nyinshi cyane ni mu gihe igisirikare cya faridese kiri kubasha gucuruza ibikoresho by'igisirikare cya kongo ahasigaye bakabikurisha n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu bitewe n'uko batari guhembwa mu buryo bushimishije nk'uko rero twahoze tubabwira ko amakuru yose yizewe nyakugira imana nyakubahwa weho uri ahantu wicaye utuje basha gusenga imana ubashe kuyishimira kuri byose yuko ko nta kintu itigeze kugezaho mu gihe ufite ubuzima butuje ndetse ibingibi nkaba mbivuze bitewe n'uko dusanzwe dufite umutekano mwiza cyane reka tura reka tubashe kunyarukira ahangaha mu gihugu cya congo Brazzaville, aho kitameranye neza n'igihugu cya congo shuti bakunzi ba minisita joyinda rero nk'uko twavuze ko tuzajya tubagerezaho amakuru ku gihe kandi meza cyane yizewe ko nta handi mwayasanga atari kuri minisita joyinda TV weho ubasha gukora n'ibigendana ndetse ubashe no gushyira ikintu muri gahunda bitewe n'uko inzira zimwe na zimwe zaba zagira agaciro gakomeye cyane ni mu gihe ibi ngibiri kugenda bigaragazwa hirya no hino aho amakosa menshi cyane ari kugaragara ku gisirikare cya fari ndetse aho perezida bari kugenda bamwaka umwanya ndetse kugira ngo abashe yahaguruka kugira rero byari bisanzwe tubagezaho aya makuru no bisanzwe ari ibintu bikauze gambauaygngauaueyaezho nienye

itagiswe n'ikirongo akaba afitanye n'isano rikomeye ndetse n'iri shyaka rya muyeze rya ariko kagiye